ubishatse uhita wiyongereramo akamagi, kuko nako nyine karyoshya ibiryo. Ariko ubundi ahandi rwose ho murabona ko byabaye. Mbega isosi, mbega isosi, n'uburyohe. Uburi motivi karibu cyane, karibu mu gikoni. Murabibona nta handi twibereye usibye mu gikoni. Nk'uko bisanzwe tugiye kwiga guteka, hari ibiryo tugiye guteka, hanyuma nta yindi gahunda usibye kwigishanya kugira ngo dukomeze twubake umuryango, abantu bamenye guteka, abantu barye neza, abantu bagire amahoro mu ngo zabo, abantu bishime, abantu bamenye gufata imiryango neza kubera kubagaburira neza, kubera ko batetse neza, of course. Hanyuma rero nanjye nta kindi mbereye hano, nkanjye Sauda imbere yanyu, usibye kubereka uburyo ibintu bimwe na bimwe ushobora kuba wowe ubizi, ariko hakaba hari uwundi utabizi, hari uburyo ushobora kuba utabizi neza, cyangwa se ubikora mu buryo bwawe, ariko njye nkaba ngiye kukwigisha ubundi buryo ushobora kubikoresha. Niyo mpamvu rero nguhaye karibu, tugiye gutangira duteka. Nk'uko mubibona nyine hano hari ibikoresho byo mu gikoni, mfite ikimamiyo, mfite icyuma, mfite isafuriya. Rero tugiye guteka, njye nababwira uko ibyo tugiye guteka uyu munsi. Reka mbanze mbasabe gukora subscribe, mukora like, mukora share. Ibiganiro mujye mubisharinga ahantu hatandukanye, kugira ngo bikomeze byubake abantu, kugira ngo abantu benshi bamenye guteka, kugira ngo abantu benshi bamenye Umurimbo TV. Niba wowe warabaye intangarugero mu kukunda cyangwa se ugatera iya mbere, ugakora subscribe, ukaba ureba ibiganiro byacu, bisharinge n'ahandi. Niyo nkunga uzaba uduteye, niko kudushyigikira kandi bizadushimisha. Hanyuma rero tugiye guteka isamaki, tugiye guteka ikiribwa cyitwa isamaki. Abantu benshi bakunda isamaki, uburyo rero bwo kuziteka buratandukanye pe. Hari amoko menshi y'isamaki, ariko hari n'amoko menshi cyane noneho yo guteka isamaki kugira ngo irusheho kuryoha kandi iryohe cyane. Tugiye guteka isamaki ifite isosi, hanyuma rero irimo n'intoryi. Ariko isamake mu buryo tugiye guteka, turagenda tubereka isamake mbisi, atari kwa kundi tubanza kuyikawusha mu mavuta. Tuzagenda tubereka uburyo butandukanye, ariko uyu munsi twabahitiyemo ubu ngubu. Karibu rero. Nk'uko bisanzwe rero bakunzi bacu, ubu ngubu igikorwa cyacu cyatangiye. Utangira na nyine inkono, isafuriya cyangwa se ikindi kintu uhitamo gutekeramo, ukagishyiraho, hanyuma dukurikizemo amavuta y'ubuto atari menshi cyane, ariko dushobora kuyagira menshi kubera ko hari ibintu turi bukenere guteka kugira ngo bikire neza. Ibyo bintu rero nta bindi usibye za ntoryi zacu, urarufata urutoryi rwose ukarukatamo ibice bibiri, cyangwa se niba ushaka ibice byinshi nta kibazo. Ariko narabibabwiye yuko buriya ntago ari byiza yuko utegereza ngo amavuta ashye cyane ku buryo aba mbese yahiye, nyine babyita ikambiri, gushya akabirindurana ntabwo ari byiza, bifite ingaruka ku mubiri. Amavuta iyo ahiye nawe uhita ubibona, kuko icyo ushyizemo gitangira nyine kukwereka ibimenyetso. Nuko intoryi rero natetse, nibagiye kubabwira zirahase, cyangwa se nk'uko mubibona njye nahisemo guteka intoryi zihase, biterwa n'icyo wahisemo. Hanyuma iyo urangije intoryi ushobora guhita upfundikira ukaziha akanya kugira ngo zishye nazo neza, tugende dukomeza nyine turebe uko bikurikirana. Intoryi ntabwo ari ngombwa kuziteka umwanya munini, nazo nyine upfundikira gato kugira ngo zibe umwanya zishye,
ntago ziba zigomba kumara igihe kinini ugahita ni akanya gato rwose ugahita usanga zabaye gutya. Ukazihindura neza muri ubu buryo urebye unarebye gutya rwose wabona izi ntoryi zahiye nta kibazo. Hanyuma ikintu ukora rero ntabwo ari ngombwa ngo uzireke zishye cyane kuko uburi buze kongera ukaziteka tuzifata ukazikuramo. Hano haba hari ibitunguru na puwavuro nk'uko twagiye tubibereka. Turabifata nabyo ukabishyiramo. Ukabyihorera ukabiha umwanya. Ibitunguru urabireka ukabiha umwanya hamwe n'izi puwavuro, ariko byo ntabwo ari byiza kubipfundikira. Ubiha umwanya ukabiba hafi kugira ngo ugende uvanga nyine ugaragura kugira ngo bishye hose neza. Uba uri sure ko biri gushya neza kuko buriya iyo bihiye nabi ibitunguru bibishya ibiryo. Hanyuma rero ngira ngo murabibona uko bimeze, biba bimaze gukubitwa n'umwuka bimeze nk'aho bitangiye gushya. Ukazana rero sereri zawe ukazishyiramo nazo. Ugashyiramo sereri murabibona. Ugakaranga. Ukongera ukaba ubihaye umwanya. Sereri rero iba ishaka umuriro utari mwinshi. Byaba byiza ukagabanya umuriro bitewe n'umuriro wenda wari uri gukoresha. Sibyo ko n'ibi birungo byose muri make ntabwo biba bishaka umuriro mwinshi. Biba bishaka ubiteke bihishwe n'umuriro mwiza kugira ngo bigumane yagu. Kuko umuriro mwinshi urababura. Ugenda ugaragura neza kugira ngo ukabivangavanga kugira ngo ubone ko biri gushya neza. Ushaka biba hafi kugira bitaza gushirira. Bakunzi b'umurimbo TV rero ukunguku nabikase ushatse wakata ukundi kuntu wowe ubishaka upfa kuba gusa ubonye ko ibi bintu ari gutya biba bigomba kujyamo. Wakata duto cyane wakata binini cyane bitewe n'ibyo ukunda. Hanyuma ngewe ntangira guteka hari ukuntu ibitunguru utangira kubona byahiye kuko ukabona byahinduye irangi. Uri umuntu ukunda guteka tungurusumu wayiteguye biba byiza ushyiramo tungurusumu. Kimwe nk'uko utayifite bitakubuza ariko buriya tungurusumu nacyo ni ikiribwa cyiza kandi kiri natirere. Masaba birahumura neza nazo ukazivanga. Tungurusumu ni ikintu gikunda gushirira iyo igiye kure cyangwa ukayiha umuriro mwinshi. Murabibona uko ibi birungo bimeze.
bikagenda bikamera gutya nyango murabibona biba byahiye biga. Okay. Wamara kubona ko ibirungo byawe bihiye neza. Ukabona ko igitunguru rwose cyamaze gutangira kuguma. Donc nkaho cyashiririye ariko kitashiririye kitarahindura irange. Gushirira no gufata irange ni ibintu bibiri bitandukanye. Ubwo rero nta kindi ukora usibye gukurikizaho inyanya. Murabibona inyanya nazo wamara kuzishyiramo bibaye byiza ugahita wateguye na sosomate ugahita nayo uyishyiramo sosomate ubwo ni inyanya ziseye muri make noneho ubwo iyo bigeze hano byo ubihakanya kuko inyanya ziba zigomba gushya neza kugira ngo uze kubona isosi nziza kandi yuzuye uburyohe ubwo turagaruka mu kanya dukomeza n'isosi yacu bakunze umurimo TV rero uko upfundikiye neza nyanya kugira ngo uzeho akanya ugume uzisura n'ubundi ntago upfundikira ngo uterere iyo ego ugume uzisura ugenda ureba ko ziri gushya neza aha mashallah muri kubibona kandi nababwiye ko mashallah bivuga ikintu wishimiye ikintu cyiza nkuko wavuga wow nkuko wavuga very good ubwo rero ngira ngo murabibona inyanya ziragenda zigashya zikabyara isosi nkuko mubibona zanahiye rwose turashyiramo umunyu umunyu ukunda nimba ukunda mwinshi ibyo ni ibyawe nimba ukunda muke nabwo umenya uwo ushyiramo kavanga bazajya ubona hari ahantu urunyanya ruhari rutanahiye neza ukarukubita nari kirenze ngira ngo murabibona ukuntu izi nyanya ziri gushya neza ariko hagati aho turongera duse nk'abazireka zishye nyine kugira ngo cya kintu kimeze nk'ikintu hari ikintu kiba kiri mu nyanya kimeze nk'ikintu cy'umutobe gutyo kiryohereye icyo kiboneka mu nyanya zitahiye neza ufata amazi makeya ugashyiramo ngira ngo ariko mwabibonye ko ni za nyanya zatangiye guhinduka ruje bordo murabibona neza amavuta ntabwo twatetse menshi ariko ari kugenda azamuka kubera iki ni ukuvuga ngo inyanya iyo zimaze gushya neza icyo bita kuba zahiye nyine zitangira gusa nk'izitandukanya n'amavuta amavuta zikayareka akajya ukwayo nazo zikajya ukwazo nk'uko mubibona nyine isosi iba yamaze gushya neza urangiza rero ugafata amazi atari menshi ugashyira mu buryo uri gukora isosi vraiment ushobora kubwira umuntu ngo ukoresha amagarama 500 ushobora kugura mililitiro mumbabarire ukajya kubwira umuntu iby'amamililitiro ariko buriya biterwa
iyo uri guteka ugenda ureba n'ubu ngubu umaze gushyira amano mazi ntamara kuvanga gutya nkabona isosi iracyafashe kandi nshaka ko hari akandi kamara iri buze kumara muri buze kubona ndongera nyine nkongeramo nkabona ko amazi nyine ku gipimo umva nshaka urabibona ni agasosi ka bien ntabwo ifashe nta nubwo ari amazi tufata za samaki zawe ukazishyiramo hano barangiza ariko nk'ubu ngubu ngiye nakubeshye ntababeshye nako ndabona n'utu tuzi dusigaye natumariramo yes ubwo nyine kabaye ndapfundikira ngaruke mu minota 15 bakunzi b'umurimbo TV rero twakomeje n'isosi yacu isamake nyuma yo kuziha umwanya kugira ngo isosi ishye n'isamake zishye wawu mbega umuhumuro mwiza mashala ngira ngo murabibona ukuntu ibintu byabaye mahwe nk'uko twatetse y'amazi yacu ni nako twashyizemo y'amazi urabona ko amazi agenda nk'amanuka bisobanuye ko isosi iri kugenda ikama imera neza kugira ngo ize kuba ari isosi murayibona ifashe hanyuma rero muribuka ko hari n'intoryi twari twabanje kunyuza mu mavuta intoryi urazifata nazo ukazishyiramo kuko twazinyujije mu mavuta akanya gatoya zisa nk'izigiye gushya kuko zongera uburyohe cyane zirushaho kuryoha abantu ibyo mwigize ngo nimurye intoryi izi ntoryi uziriye nta bintu wazongera kwivugisha ngo intoryi zirabiha ngo ntabwo urye intoryi ukazishyiramo hanyuma ubishaka cyangwa utabishaka ukabireka nkanjye mfata nk'uko naberetse ko hari n'indimu ugafata akadimu ugakandiramo ugakamuriramo akadimu amazi yako makeya iyi ndimu ifasha uburyohe yongera uburyohe cyane ko ituma nk'abantu wenda badakunda ibintu by'ishombo ishombo ni kwa kundi nyine wa muhumuro uba mwinshi cyane w'amafi ugasanga abantu ntibawukunze ufite nk'abashyitsi cyangwa abandi bantu wajya kumva isamake aho kugira ngo umuhumuro w'ibirungo n'isupu bizamuke ahubwo hari kuzamuka isamake gusa iyi ndimu rero niko kazi kayo hanyuma rwose isamake yacu iyo yanahiye byanarangiye dutegereje yuko izi ntoryi nazo zigenda zigafata isosi neza zigahwana zigahurira mu isosi yacu ahasigaye mbega uburyohe reka twongeremo akunyu gakeya kuko numvise akunyu katakoze neza twarangiza twongere dupfundikire kugira ngo duhe agahenge za ntoryi zirusheho kuryohana na za samaki zacu bihure biganire noneho
nta kindi kintu kiba gisigaye isamaki irahiye ubwo nukongera kubereka twazaruye turimo no kuzirya nuko ngayo nguko ubu buryo bwo guteka ino samake rero nicyo kintu ngiye kubabwira ni uburyo bwiza bituma isamake izana ya vitamine yayo za ntungamubiri zose zigumamo kandi noneho ikaba inanaryoshye iri mu isupu ikaranze itetse neza yuzuye ibirungo byahiye neza ubu ndasigaye mukaryoherwa kandi ibintu birimo n'intungamubiri kurushaho bakunzi bacu rero ngira ngo rwose noneho igikorwa tukigeze kuri finali yes bishatse uhita wiyongereramo akamagi kuko nako nyine karyoshya ibiryo ariko ubundi ahandi rwose ho murabona ko byabaye mbega isosi n'uburyohe ubu byahiye tugiye kwarura ngira ngo murabibona ko ibintu bimeze neza ariko wabanza reka narure kino gitwe hari abantu ngo batagiteka bakakijugunya ye sha uyu mutwe muzi ibanga ribamo iyo mufite abana murawubaha bakawurya mashallah